Igitabo cya gatatu cya Musa. Igitabo cy'Abalevi. Igice cya mbere. Amabwiriza yerekeye ibitambo bikongorwa n'umuriro. Uhoraho ahamagara Musa, amubwira mu ihema ry'ibonaniro ngo ashyikirize Abisiraheli amabwiriza akurikira. Umuntu ushaka gutambira Uhoraho itungo, rijye riba iryo mu matungo maremare cyangwa magufi. Umuntu natambira iryo mu matungo maremare igitambo gikongorwa n'umuriro, ajya atanga ikimasa kidafite inenge, akizana imbere y'ihema ry'ibonaniro kugira ngo Uhoraho amwakire neza. Azarambika ikiganza ku mutwe w'icyo kimasa, cyakirweho igitambo cyo guhongerera ibyaha by'uwakizanye. Azakicira imbere y'ihema ry'ibonaniro, abatambyi bene Aroni bafata amaraso yacyo, maze bayaminjagire ku mpande z'urutambiro ruri imbere y'iryo hema. Uwo muntu azagikureho uruhu, hanyuma agicemo ibice. Nuko bene Aroni umutambyi bazashyira inkwi ku rutambiro bacane. Nyir'ikimasa namara koza inyama zo mu nda n'amaguru, abatambyi bazabigereke hejuru y'umuriro, hamwe n'izindi nyama zacyo n'igihanga n'urugimbu. Umwe muri abo batambyi azabitwikire byose ku rutambiro, bibe igitambo gikongorwa n'umuriro gifite impumuro ishimisha Uhoraho. Nihagira umuntu utamba intama cyangwa ihene igitambo gikongorwa n'umuriro, ajya atamba isekurume idafite inenge. Azayicira imbere y'ihema ry'ibonaniro mu ruhande rwo mu majyaruguru y'urutambiro, maze abatambyi bene Aroni baminjagira amaraso yayo ku mpande z'urutambiro. Nyir'itungo azaricemo ibice, namara koza inyama zo mu nda n'amaguru, umwe mu batambyi azabigereke hejuru y'umuriro hamwe n'izindi nyama zaryo n'igihanga n'urugimbu. Umwe muri abo batambyi azabitwikire byose ku rutambiro, bibe igitambo gikongwa n'umuriro gifite impumuro ishimisha Uhoraho. Nihagira umuntu utambira Uhoraho ikiguruka igitambo gikongwa n'umuriro, ajya atanga intungura cyangwa inuma. Umutambyi azayizane ku rutambiro, ayice umutwe, awutwikire ku rutambiro, hanyuma akamurira amaraso yayo ku ruhande rumwe rwarwo. Azayikuremo agatorero n'ibikarimo, abijugunye mu ruhande rw'iburasirazuba rw'urutambiro aho bamena ivu. Iyo numa azayitanyurire hagati y'amababa, ariko ye kwitandukanya. Azayitwikisha umuriro ku rutambiro, bibe igitambo gikongorwa n'umuriro gifite impumuro ishimisha Uhoraho.